Isango TV ndetse n'abadukurikira kuri radio Isango Star. Reka mbasuhuze mbabwire ntimukomeze kugira igitondo cyiza nkuko mubimenyereye. Ni ikiganiro biravugwa, ikiganiro tugaruka ku ngingo zitandukanye zigize ubuzima bw'igihugu cy'u Rwanda, haba muri politike, mu miyoborere myiza, haba se mu buzima ndetse no mu zindi ngeri zose zitandukanye zikora ku buzima bw'umunyarwanda. Ni ikindi kiganiro gishya rero nkuko twari twabibararikiye ku munsi w'ejo ubwo twasozaga ikiganiro twariho ejo. Kuri uyu wa mbere tariki ya 11 Kamena, Komisiyo y'Uburenganzira bwa Muntu yari yasohoye raporo y'igihe gito ku bijyanye n'aho u Rwanda rugeze rushyira mu bikorwa imyanzuro 50 rwiyemeje mu isuzuma ngaruka gihe ry'uburenganzira bwa muntu rya 2015, icyitwa mu cyongereza Universal Periodical Review 2015. Ibyo ngibyo nibyo tugiye nanone kugarukaho muri iki kiganiro. Ikiganiro kiri bumara igihe cy'isaha n'igice, dufite abatumirwa batandukanye aho turi buze kungurana ibitekerezo kuri izi ngingo. Ese imyanzuro yashyizwe mu bikorwa ni iyihe? Igeze ku kihe kigero? U Rwanda rugeze he rushyira mu bikorwa iyo myanzuro? Turaza kureba tutese aho itarashyirwa mu bikorwa birimo biraterwa n'iki? Ese imbere aha bizagenda bitena, cyane ko mu minsi iri imbere u Rwanda ruzajya mu kanama ka Uniga gashinzwe iby'uburenganzira bwa muntu niba ntibeshye, naho u Rwanda ruzaba ruserukiwe. Ibyo byose turaza kubireba muri kiganiro. Sindi jyenyine, ndi kumwe na mugenzi wanjye Ernest Munyaneza. Ernest, waramutse? Aramutse Jire, nanjye naramutse neza nta kibazo. Nkuko ubibona ngira ngo naramukanye nawe mu kiganiro Tsimbura niwe kuva saa 11 kugeza aka kanya. Hanyuma ngira ngo wabivuze, tuje mu kiganiro biravugwa, uvuze ibyo tugiye kugarukaho, gusa nanjye ndaza kugenda mbikomozaho gatoya. No kuvuga ngo kuva 2015 u Rwanda rwahawe imyanzuro n'ubundi yageraga muri 83, ariko rwuruza gutoranya 50 rurayemera, ruvuga ko ruzashyira mu bikorwa n'imyanzuro n'ubundi igamije guteza imbere uburenganzira bwa muntu. Uyisomye neza ukayijyamo yose ko ari 50, usanga ikubiyemo hafi icyitwa uburenganzira bwa muntu, aho bukagera kuva mu burezi, uburinganire, byose birimo bikubiyemo. Ngira ngo turaza kugerageza kugenda tubinyuramo. None kiza kurenga turaza kuva mu kuvuga ngo imyanzuro igeze nkuko Jiri yabikomojeho. Yego bashyize mu kigero, bayishyize mu bikorwa ku kigero cya 22% kugeza aka kanya nkuko raporo ya Komisiyo y'Uburenganzira bwa Muntu bigaragaza. Hanyuma turaza kugerageza gufatamo byibuze imwe mike muri iyo myanzuro, turebe tugende tuyihuza n'ubuzima bw'abanyarwanda. Ni ibiki muri iyo myanzuro mikeya iyo imwe yakozwe? Se ni ibiki byari bihari? Ni ibiki byari bihagaze bite? Havuguruwe iki kugeza aka kanya? Kuko urebye nko kubirebana n'ubwisanzure bw'itangazamakuru cyangwa se bwo gutanga ibitekerezo, hari byinshi bavuga ubona ko koko byakozwe. Hari itegeko ry'itangazamakuru, hari ryerekeye kubona amakuru, ibyo byose ni bihari. Guhereza imbaraga urwego rw'umuvunyi, ngira ngo ibyo ngibyo ni ibintu byagiye bikorwa. Nanone birebana n'ubundi no kwegereza ubutabera abaturage no kugeza ubutabera kuri bose. Ibyo ni ibintu bihari, ngira ngo twagiye tubigaruka mu bihe bitandukanye. Nko mu butabera maje zirahari, ngira ngo ubutabera bwegereye abaturage ku buryo wavuga. Turaza kugenda tureba byinshi bikubiye muri izo bikubiye mu ngingo n'ubundi zigize iriya myanzuro muri iri genzura n'ubundi ngaruka gihe. Harabura imyaka mikeya gusa kugira ngo n'ubundi igihe cyo kujya kumurika iriya myanzuro kigere n'ejo bundi muri 2020. Hanyuma ubwo turaza kwibaza, namwe muraza kudufasha, turabihuza n'ubuzima bw'abanyarwanda, cyitwa uburenganzira bwa muntu cyose. Hanyuma icyo muza kutubwira, muraza kutubwira hari ibyo mubona namwe byahindutse koko kandi koko bigenda neza cyane. Nk'ubutabera byo nabitangaho ubuhamya, hari ibindi n'ubundi bihari. Ngo ndashingira ku nzego zihari n'ubundi nzego tubwirwa, urwego rw'abunzi, maje n'izindi zitandukanye zigamije kwegereza ubutabera abaturage. Ubwo muraza kutubwira, murabona ari he hakeneye kuvugururwa. Nanone ubwo inzego turi hamwe ziraza kudufasha gusobanukirwa, ese muri iyi minsi isigaye, iki gihe gisigaye, hari intego yuko n'ubundi cyangwa se tudukurikije n'umuvuduko bigendaho muri ejo bundi koko imyanzuro izabishyizwe mu bikorwa ku kigero cy'100%. Ngira ngo Jire mu kanya gato turaza kugaruka dufata akaruko gato twamamaza, tunakira n'abatumirwa bacu baza kudufasha kurusha gusobanukirwa ibingibi byose. Nanone ikindi nshobora kongeraho, urebye nko kubijyanye n'ihame ry'uburinganire hagati y'ibitsina byombi, nacyo ni ikintu bavuga ko n'ubundi gihagaze neza. Uvuga ko n'ubundi ibintu byakozwe ku rwego rwiza, ku rwego rufatika, ariko turaza kureba n'ubundi ibyo bitarakorwa. Kubera iki bitarakorwa? Harabura iki? Bigeze hehe? Ngira ngo Jire muri make turabivunaguye.
turaza kuza tubirambura mu kanya. Ngayo nguko rero turabivunaguye mu mwanya muto, reka tubanze twamamarize umuterankunga w'ikiganiro ni MTN bakugezaho serivisi zitandukanye. Turaza kuko twakira abatumirwa dufite hano, hanyuma tuninjira mu kiganiro nyirizina. gukora urugendo ngo wishyure nugira ubwoba ngo urabura cash sawe nagutakaza umwanya ubara amafaranga utonde umurongo ngo uhabwe service kuko muri tayari na MTN Mobile Money MTN Mobile Money ibyo ukora byose birangize na MTN Momo aho wishyura hose birangize na MTN Momo niyo wohereza cash birangize na MTN Momo MTN Mobile Money MTN Momo kanda akanyenyeri 182 urwego uryoherwa no gukoresha MTN Mobile Money ku murongo wa mbere mu Rwanda. Everywhere you go, MTN. Ushobora kwishyura byinshi na MTN Mobile Money nko kwishyura fagitire z'amazi, jya kuri menu ya MTN Mobile Money ukanda akanyenyeri 182 urwego uhitemo kwishyura, wongere uhitemo amazi maze ukurikiza amabwiriza. Ucibwa amafaranga 300 gusa nta kujya ku murongo. Koresha MTN Mobile Money wishyure byinshi aho uri hose. Everywhere you go, MTN. Ikaze nanone mu kiganiro biravugwa. Ernest Munyaneza twari tumaze kubinyuramo ku buryo burambuye cyangwa se ku buryo bwumvikana. Ngira ngo n'umwanya wo kwakira abatumirwa turi kumwe nabo hano muri studio ya Isango TV. Koze cyane dufite impande eshatu ziza kudufasha n'ubundi gusesengura no gusobanukirwa iki kibazo. Ku ruhande rumwe turi hamwe na Ndenginka William, ni intumwa ya leta ishinzwe ibyo gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano mpuzamahanga u Rwanda rwashyizeho umukono muri Minisiteri y'Ubutabera. Bwana William, ikaze muri studio za Isango Star. Murakoze cyane, turabashimiye. Hagati dufite Nirere Madeleine, ni president wa komisiyo y'uburenganzira bwa muntu. Madamu Nirere, namwe tubahaye ikaze kuri muri studio. Murakoze. Ku rundi ruhande nanone dufite umuntu waturutse muri societe civile, ni Nyamunanage Atticus, izina ryagoranye. Uyu nguyu ni umujyanama n'umunyamategeko muri STRADH. Iyi ngiyi ni sendika y'abakozi baharanira uburenganzira bwa muntu. Ngira ngo murumva ko dufite abantu banya baza kudufasha gusobanukirwa ibijyanye n'uburenganzira bwa muntu, aho bugeze n'ubundi aho bageze bashyira mu bikorwa iyi myanzuro. Hanyuma Jire, ngira ngo twihuse twabaye nk'abakererwamo gato, turahera kuri Minijiste. Niba ntibeshye baraza kudufasha kumenya se ku ruhande rwa leta muri imyanzuro leta igeze ishyira muhagaze ku kihe kigero mu buryo buvunaguye muri rusange. Dufate ishusho rusange wenda. Murakoze cyane, ndabashimiye ko bamwadutsimiye muri kino kiganiro. Nkuko mubivuze,
muti nka minijiste muhagaze ku kiye kigero. Icyo navugaho mbere ya byose ngira ngo nabanza gusobanura yuko iyi ari imyanzuro igera kuri 50, akaba ari imyanzuro u Rwanda rwahawe rwakira 2015 mu gihe hari isuzuma ibyo mwakomojeho mutangiza ikiganiro Universal Periodic Review mu 2015 mu kwezi kwa 11, bivuga yuko ari imyanzuro igihugu cyafashe kikaza gushyira mu bikorwa. Ariko ikintu cy'ingenzi kigomba kumvikana mbere ya byose nuko iyo myanzuro ishingiye ku burenganzira bwa muntu ntago aba ari ibintu bishya bitangiye bitigeze kubaho. Aba n'ubundi ari ubuzima bw'igihugu busanzwe, aba ari uburezi, aba ari ubuvuzi, aba ari ukwishyira ukizana, ubu buzima bwa buri munsi tubona. Bivuga ngo iyo tuvuze ngo tuje gushyira mu bikorwa imyanzuro 50, mu yandi magambo tuba turimo kuvuga ngo dore ahantu tugiye gushyira imbaraga muri no myaka 4 n'igice cyangwa 5 ikurikira mbere yuko twongera guhura. Kuvuga ngo ikigero ndagira ngo mbanze nsobanure neza yuko imyanzuro uburyo itangwa n'uburyo ibikoze, ubundi si imyanzuro umuntu avuga ngo nakoze nagezeho 100% ubu narashoje. Yego. Uburenganzira bwa muntu ntabwo umuntu akora ngo asoze ugere akagoko kandi. Ahubwo aba ari ahantu umuntu ahora agambiriye guteza imbere no kwigiza hirya hashoboka heza. Yego. Bityo rero nkaba ngira ngo ntangire ikiganiro nisegura cyane kugira ngo kize kugenda neza n'abadukurikiye bacyumve, tutaza kubiganisha mu mibare yo kuvuga ngo tugeze kwenda kuri 80 byagezweho 100%, ngo byagezweho muri kimwe cya kabiri, ngo byagezweho kubera yuko nta 100%, nta 80, nta kangahe. Ahubwo ni igiki cyakozwe kiganisha gutuma aho abanyarwanda bari mu myaka 4 ishize mu burenganzira bwa muntu uyu munsi hagiye imbere. Navuga rero yuko nkuko bivuze mu magambo makeya, imyanzuro yose uko ingana kuri 50 yose hari bimaze kuyikorwaho, yose nta n'umwe usigaye inyuma, bimaze kuyikorwaho. Kandi navuga ngo ni ku kigero cyiza. Mushatse kuvuga ngo ijanisha wenda kujyana kwijanisha nkuko bikomozaho byaza kugorana, ariko mvuge ngo ikigero cyiza cyakabaye ari hejuru ya 50, mvuge ngo ni hejuru ya 50. Hariho imyanzuro burya iba ifite uburyo iteye. Iyo bavuze ngo cyangwa twiyemeje ngo igihe niki tuzashyiraho itegeko, hanyuma tukaza hano itegeko rigatekerezwaho, irangiza rikajyaho, ni ukuvuga ngo uwo mwanzuro akenshi niwo wafata ngo ni umwanzuro wagiyeho 100%, kuko havugwaga ikintu runaka kijyaho. Ariko iyo bavuze ngo nimukomeze guteza imbere ihame ry'ubumwe n'ubwiyunge mu Banyarwanda, ntago ushobora kuvuga ngo mu myaka 5 nzagaruka Geneva mwongeye kuvuga ngo twagezeho 100%, kuko dufite igitekerezo cy'ubumwe n'ubwiyunge bw'Abanyarwanda. Hari ukuntu igihugu kigitekereza, ariko ni inzira ndende igarukamo. So bivuga ngo mu gihe turimo gutanga ikiganiro ndagira ngo twumve natire, twumve imimerere y'iyo myanzuro nama cyangwa izo recommandation, kugira ngo tuze kuganira n'Abanyarwanda baje gusobanukirwa. Ngira ngo ibyo uvuze ni nabyo koko wa mugani, hari ibintu wavuga ko bishobora kubarika, hari n'ibindi bintu biba bidashobora kubarika. Wa mugani nk'umwe n'ubwiyunge kugira ngo uzajye kububara byagorana kuruta uko wabara umubare w'amashuri washyizeho, ndetse naho wenda uburezi bugeze muri rusange n'ibyakozwe. Hanyuma tugaruke kuri Madame Presidente, mwarasesenguye, mwebwe mwabibonye mute? Nakoze yambaze ishimwe Isango Star yatumye. Yego. Komisiyo y'uburenganzira bwa muntu, komisiyo y'igihugu byumvikana ishinzwe kujya inama guverinoma mu bijyanye n'uburenganzira bwa muntu
cyane cyane no gukurikirana ibibazo by'abaturage, kujya inama mu mategeko kugira ngo uzwe n'amasezerano mpuzamahanga cyangwa akarere igihugu cyashyizeho. Ku bijyanye n'isuzumangaruka ry'uburenganzira bwa muntu rero, ni igikorwa mu by'ukuri navuga mu bikorwa bikuru bya komisiyo bijyanye no gukurikirana amasezerano mpuzamahanga uko ashyirwa mu bikorwa no gukurikirana raporo zabyo. Nk'uko bisobanuka ni buri myaka 4 n'igice bikorwa n'akanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe uburenganzira bwa muntu. Buri gihugu cyicara imbere y'ako kanama, hanyuma hakatangwa iyo myanzuro nk'ibyifuzo n'amu by'ukuri, kuko ni igenzura hagati y'ibihugu. Buri gihugu gicamo n'imyanzuro kutangwa, ntabwo ari by'ukuri ibi yanditse, ntabwo ari imyanzuro yandi itegeka, imyanzuro n'ibyifuzo, kuko igihugu kiba cyatanze raporo kigaragaza ibyo cyakoze, hagatanga akarebwa na raporo z'imiryango za komisiyo z'ibihugu, akavuga bati hari ibyo mugezeho ariko hari aho mugomba kongera imbaraga. Iyo myanzuro 50 rero yatanzwe 2015 kwa 11 ni 50 nk'uko byavuzwe, niyo yemewe kuko igihugu gifite uburenganzira bwo kwemera imyanzuro imwe, ibindi iyo kiyemeye kiba kigomba kubishyira mu bikorwa. Nka komisiyo rero sengwe twakoze ubundi ari ibikorwa mu by'ukuri kuko bikorwa mu gihe kirekire, ni progressive. Hari ibikorwa bishobora gukorwa ako kanya, bishobora kwevariwa gukorera isenguka, kuvuga uti iki gikorwa niba hasabwe kongera tuvuge umubare w'amashuri ho yenda 50%. Icyo ni ikintu ushobora kubara. Niba bavuze ati mwongera amashuri 50%, ushobora kujya kimwe ukavuga ati byiyongereho ko 50%. Icyo ni ikintu ushobora kubarika. Ariko nini bidashobora kubarika koko, bigoye kubara. Ndetse burya nta kintu kitabarwa, ari za indicateur ziyena human rights ushobora kwaplikaho, ariko biri qualitatif biragora. Kuko nimba uvuze uti ubumwe n'ubwiyunge, ubwe n'ubwiyunge uzabara gute ku kihe gipimo? Dufatize kuri bya bipimo bishyirwa hanze na komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge, ntabwo byabigeze kuri 80 na kangahe. Ni ukuvuga ngo hari za indicateur cyangwa se ibipimo bigendanye n'ibyo bintu. Ntabwo hano bavuga ngo yenda tuzareka ibintu by'imibare, kuko ugomba kumenya ngo igipimo tugeze hehe. Kugira ngo rero wipime no kuba ufite ahantu uvuye mwijanisha rya kangahe ugeze hehe, urashaka kugera hehe, cyangwa raporo ushaka kugira. Niyo mpamvu dusanga ubundi hari ibipimo bihari, ariko mu bijyanye tuvuge n'uburenganzira mu by'ubukungu ibintu biri progressive. Tuvuga ntibavuga ngo uyu munsi ngo uburenganzira ku buzima, ngo abanyarwanda 100% ngo ngubu ngo 100% bafite ubuzima bwiza, ariko ushobora kuvuga uti abanga bafite mutuelle de santé, abanga bafite isano imeze neza, abanga bafite isuku ku mubiri, abanga mbese ukagenda ubibara muri uko buryo. Muri izo recommandation zatanzwe hari izikoze mu buryo navuga buri qualitatif, cyangwa mu buryo kubibonera ikinyarwanda birago budafatika, niba twabyita ko budafatika mu buryo bw'imibare, ariko nabwo ushobora gupima ukareba. Hari n'ibindi bishobora kuba nk'ubu urugero, harimo nk'imyanzuro yavugaga kongera umubare gukwirakwiza Isange One Stop Center mu gihugu hose. Iyo mu 2013 twari kuri 7, uyu munsi ni 44. Natwe niba uvuye aho ngaho ati muzikwize hose mu gihugu, hagashyiraho mobile Isange One Stop Center, za modoka zigenda zikegera abaturage bakakira ibibazo by'abaturage. Natwe tubona ko umwanzuro wagezweho, ko byibuze hari imari igaragaza ngo twara ahangaha tugeze ahangaha, paraporo cyasabwe harazabwo zikora mu gihugu hose, no hari imodoka zigenda. Hanyuma ukavuga uti kongera kuvugurura ireme ry'uburezi. Ireme ry'uburezi byo ntabwo mu by'ukuri ko nawe ushobora kugera kureba ibyakozwe, ukavuga uti hongere hahugwa abarimu bangana gutya, ibigo by'amashuri byubatswe n'ibi ngibi, hahinduye imfashanyigisho. Ibyo ngibyo ni ibikorwa byakozwe. Naho ushobora kugenda ukavuga uti twari turi ahangaha, abarimu bari bahuguwe, ni abangaba ni umubare n'uyu, ubu tugeze hano. Hari n'umwanzuro wavugaga ku bijyanye no kwigisha uburenganzira bwa muntu no gushyira kuri mu nteganyigisho ibijyanye n'uburenganzira bwa muntu. Nk'aho ngaho nk'ubu ngubu mu mashuri n'abanza birimo amasomo y'uburenganzira bwa muntu. Nk'ubwo tuba bari mu mwanzuro wakozwe, nubwo ireme ry'uburezi ntabwo bavuga ko byagezweho, ariko nk'ibi yo kufasha, nimba ufasha agace kamwe
iravuga iti imfashanyigisho zijye ku burenganzira bwa muntu ijye mu nteganyigisho z'amashuri ikajya ubibona ko ari ikintu cyagezweho abaze kuvuga ngo niba byaragezeho bigishwa gute hakaba kuri rya reme noneho aho naho tureba ukagenda uhuza n'imyanzuro ukavuga uti iyi ngiyi ndabona cyarakozwe ariko haragomba gukorwa ibi tukugera tukavuga ngo byatangiye gukorwa ariko hagomba gukorwa n'ibi buri mwanzuro yaratuvuga ngo dore byakozwe ni ukuvuga ngo icyo igihari ni uko buri mwanzuro wose wagiye gukorwaho umwanzuro wose wagiye gukorwaho cyangwa urimo uratekereza kuko tucyafite imyaka 2 n'igice uyu munsi niyo uwo mwanzuro ntiwatangiye ntiwashyirwaho nturarangira cyangwa se nturanatangira ariko rero watekerejweho aho wenda wamije uza kutubwira ariko ubundi iyo igihugu cyemeye imyanzuro kiba kigomba kwishyira mu bikorwa uko cyayemeye ubu gifite uburenganzira bwo kuyanga ntabwo niyo ngaho ni igihugu gihitamo avuga ngo iyi ngiyi ndayemeye niyo mbona ashobora muri icyo gihe cy'imyaka 4 n'igice ushobora kuba narangije bitavuze ngo n'ibindi ntuzabikora ariko iyo wemeyeyo ntabwo akora nk'itegeko mu by'ukuri ku bijyanye n'indi myanzuro yindi hari imyanzuro ivuga nko kwigisha abaturage kugira nk'umuco w'uburenganzira bwa muntu nkaho naho ni urugendo ni process ntabwo wavuga ko ibintu byagezwe 100% ariko ugomba kumenya ngo ngeze byibuze nakoze for ikingana iki ikindi ari n'ibera n'uburenganzira bw'abagore kuvuga ngo ibibazo bijyanye n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina cyangwa se kurinda ihohoterwa rikorerwa abagore cyangwa kuvangurwa kuvangurwa uri ku mutungo iyo tuvuze ngo harimo ku mutungo cyangwa ahantu n'ibindi ibibazo bya n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina biracyari byinshi nko mu bana birebye umubare w'abana ugiye bifatwa wafashwe ku ngufu mu mwaka ushize birebye nk'ubushakashatsi twakoze ushize 2016 twasanze nk'abana bari mu kigero n'abana b'imyaka 5 kuri 5% barafashwe ku ngufu abana bagera kuri 44 n'ibice 5 barafite imyaka 17 hagati aho ngaho urumva ko umubare uri hejuru mu by'ukuri aho ngaho rero tuvuga ngo hari ibyakozwe yego ariko hari ibyigomba gukorwa niyo mpamvu tuvuga ngo aho ngaho yaratangiye ariko haracyari urugendo ngira ngo Ernest nabyo turi buze kugenda wenda tureba agace ku kandi kuko ntago wabifata byose muri rusange byanagorana n'abakurikiye ntago babasha kubyumva neza Ernest reka tujye kuri societe civile nabo batubwira uko babibona societe civile ngira ngo no minsi ishize nibyo leta avugaga ko igomba kugiramo uruhare n'ubundi kugira ngo ikurikirane narebe uburyo iyi myanzuro igenda ishyirwa mu bikorwa bwana Atikus mushobora kutubwira mwebwe murebye uburyo bikorwa murabona biri ku muvuduko mwiza birakorwa uko bikwiye gukorwa murakoze kumpa ijambo nagira ngo mbanzirize kugaruka ko gusobanura isuzuma icyo societe civile rwayo raporo y'isuzuma iyo hari ingarukamwaka isuzuma ryabaye i Geneve bahera kuri raporo ya guverinoma hakabaho raporo y'inzego za Loni hakabaho na raporo ya societe civile twe rero muri societe civile tuze by'umwihariko kuri STRADH ni syndicat de travail au service des droits humains syndicat y'abakozi baharanira uburenganzira bwa muntu twatangiye iki gikorwa cyo kureba natwe ishyirwa mu bikorwa by'iriya myanzuro 50 twabitangiye mu mwaka ushize mu kwezi kwa 12 ni urugendo rero ruba rukomeye cyane kugira ngo umuntu agende areba muri domaine zose kandi turacyakomeza gusuzuma ariko ikintu twebwe twabanje kubona ubu ruze twabonye ni uko ku rwego rw'igihugu cyacu hari ubushake hari imbaraga kandi hari byinshi birimo gukorwa gusa nk'uko bagenzi banjye bambanjije babivuze uburenganzira bwa muntu ntabwo umuntu yavuga ngo umwanya muto ngo wagize ku ijana ni ideali n'icyo ukurikiye nawe ushaka kugera ubwo nibiba mumpaye umwanya ndaza kubona utuntu dutoya naza kuvuga
kugira ngo tukaba tumaze kubona kugira ngo mbese muri urwo rugendo tugamije uburenganzira bwa muntu twagenda dukosoka. Ngo turaza gusangira ibitekerezo mu kanya gato, turaza kubaha umwanya namwe mugira ibyo mubaza cyangwa se ibyo musobanuza ku birebana n'irigenzura ngarukagihe cyangwa se n'ibirebana n'uburenganzira bwa muntu. Bwana William, ngira ngo President akomeje ku birebana na bimwe mu byagiye bikorwa n'ubundi natwe nibwo buryo, kuko uburyo mwembi muvuga burumvikana. President aravuga ati ni ukureba niba twaravuze tuti tuzaba twashyize urugero nk'uko namwe yavuze muri iyi myaka tuzashyiraho itegeko rikora ibi n'ibi koko kajyaho. Iyo ngicyo ni ikintu gishobora kugupimwa kikanabarwa neza nanone, ariko igihari no kuvuga ngo natwe turagerageza kubihuza n'ubuzima bw'abanyarwanda bwa bundi bw'umunsi ku munsi. Niba ari ireme ry'uburezi turebe tuti ese koko mu burezi ryarazamutse, niba ari ngira ngo tugiye nko mu birebana n'uburinganire nabyo nta n'ibintu umuntu atashidikanya kuko birahari nk'uko mwabivuze, niba bisanzwe mu buzima bw'igihugu, igihugu kiba gisanzwe gifite kinakoraho. Nagira ngo rero namwe mutubwire ibirebana, ubwo turaza gusubira kuri President ko mwagaragaje ko imibare igeze kuri byibuze 22% iyo myanzuro imaze gukorwaho neza, ari nimwe muri iyo mwaduhaye kuko yose ntitwayimiramo. None iyo mubona itarakorwaho kandi nanone iri sensible cyangwa se ikora cyane ku buzima bw'umuturage, cyane cyane muri domaine cyangwa se mu gace k'uburenganzira bwa muntu, navuga mutingi yagakwiye kwihutishwa muri iyi myanzuro kuko irakenewe ku registre batubwira icyo bari kuyikoraho. Murakoze. Ngira ngo icyo twagaragaje cyangwa tunavuga ni uko ubushake bwa politiki burahari nibyo, kuko ubushake bwa politiki butangirira kwemera iyo myanzuro. Icyo kintu cya mbere, kuko igihugu gishobora no kuyanga buke, ushobora kuvuga ngo ugende yemera nka nk'icumi, birashoboka. Ariko kuba hari ubushake kuvuga ngo twemere 50, noneho no kuba kuyemera no kwishyira mu bikorwa by'icyo bivuga bijyanye na kuko yari 83 ubundi igihugu yari 83, ariko ushobora guhitamo iyo wemereye. Muri 83 harimo hari n'imwe wonaga mu by'ukuri itajyanye na kati igihugu, kuvuga ngo wenda ngo urugero nko kuvuga ngo kwita by'umwihariko kuri minorite ni banyakamwe. U Rwanda turako abanyarwanda bose ari abanyarwanda, twese turi abanyarwanda. Ibyo ngo minorite mbese nk'abantu bihariye bari ku ruhande batari abanyarwanda, twumvaga atari kumva mu by'ukuri atari byo. Nko kuvuga ngo igihugu rishyiraho amasezerano, rishyiraho umukono ku masezerano, ashyiraho urukiko mpuzamahanga mpanabyaha ICC, ubu igihe kitaragera, ubwo igihugu cyumvaga igihe kitaragera cy'uko amasezerano ashyirwaho umukono, cyane cyane ibibazo bigenda bigaragara hirya no hino. Ibyo bisaba kwitondera ko byose navuga ko igihugu kibaza kikabitekereza ku buryo navuga ko mu by'ukuri nta gahato kaba karimo. Noneho uretse ko ari byiza ku burenganzira bw'abaturage mu gihugu, iby'igihugu kigomba kwemera biba biri mu nyungu z'abaturage. Navuga ko mu myanzuro twasanze igomba gukomeza gushyirwamo ingufu. Icya mbere navuga ni uko hari road map cyangwa se igihe cyemeranyijweho n'inzego zigomba gushyira mu bikorwa iyo myanzuro, bigomba kuba byakozwe. Hari imyanzuro agomba gushyirwa mu bikorwa muri 2017, hari agomba kuba yizwe mu bikorwa muri 2018, hari izagomba gushyirwa mu bikorwa muri 2019 mbere y'uko tujya mu isuzuma ngarukagihe. Ni ukuvuga ngo icya mbere twagomba kubahiriza ubwo rugendo twihaye. Nimba tuvuga ngo 2017 twagombye kuba twashyizeho iki n'iki, 2018 twagombye kuba twakoze icyo nicyo cyagomba kubahirizwa. Aho twasanze hari mu byagiye bikererwa mu by'ukuri, nk'amategeko yagomba kuba yaragiyeho. Birumvikana igihugu kiri mu ivugurura ry'amategeko menshi, ariko hari ibyagomba amategeko agomba kuba yaragiyeho, kuvuga itangazamakuru, iry'imitwe ya politiki byaravuguruye mu gusoza, n'iry'imiryango itari iya leta. Aho ngaho ni ahantu ushobora kuvuga ngo gupima, twatwaye kuvuga ngo aya mategeko 2017 baza bagiyeho. Niba ataragiye icyo gihe tuba tuvuga ko bikiri kure cyangwa bikiri byasigaye gato. Ukareba n'ibyo bibazo bijyanye n'uburenganzira bw'abana, cyane cyane kuri ibyo bijyanye n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Nk'ubwo twarebye mu bushakashatsi twakoze, twumva n'inyuma yo guhabwa iyo myanzuro, twasanze
nk'umugeni tuvuge n'imanza z'indishyi twasanze abafasha abana mu by'ukuri barahanwa pe barahanwa mu manza z'ishinjabyaha ariko wareba imanza z'indishyi zikurikiranwa ugasanga ni nke cyane ko twasanze mu by'ukuri nk'igenzura twakoze mu manza twarebye twagiye mu nkiko tureba imanza zijyanye n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina ryakorewe abana usanga nka 6% byonyine mu manza twabonye nk'ijana arizo zaregewe indishyi aho usanga mu by'ukuri ikibazo kijyanye n'indishyi zikomoka ku cyaha zikiri kure. Ikindi nanone kureba uburyo umwana wahohotewe akurikiranwa mu muryango ubufasha nyuma yo kwibaruka wenda kwibaruka cyangwa se gufatwa ku ngufu Isange One Stop Center umukurikirana ese umuryango wabayeho ate ese yasubiye kwiga ese yasubiye ntabwo rero tugomba kureba tubaho wa mwana turavuze ngo tugushyire ingufu mu bijyanye no kurengera uburenganzira bw'umwana cyane cyane turwanya ibyo byo gufata abana ku ngufu n'ibya human trafficking cyangwa ubucuruzi by'abantu harimo n'abantu bakiri batoya. Aho no twavuga ngo nanone hari ibyakozwe n'ibyo ariko hari igomba gukorwa nanone niyo twagiye tanganira ibyifuzo n'amatuvuga tuti birumvikana byakozwe ariko bishyira ingufu nanone uburenganzira bw'umwana ibibazo by'abana byo kugwingira hari ingufu nyinshi zirimo zishyirwamo ariko still turacyafite urugendo ariko ze no kubiduhuriza n'ikibazo cy'abana bo ku muhanda nacyo mu minsi iri imbere gifitanye isano n'abajya kurererwa mu bigo by'ingororamuco nacyo ni kimwe mu bibazo bihari wenda nacyo wagira icyo gikomozaho Madame Presidente. Birumvikana leta bijyana n'uburenganzira bwinshi bw'abana uburenganzira ku burezi umwana n'umuhanda bagomba kwiga abagomba kurererwa mu muryango byose ni uburenganzira aho naho niho tureba intambwe ikorwa ariko tukagaragaza tugenda kuri buri mwanzuro tugaragaza n'ikigomba gukorwa nk'ikibazo cy'abana bo mu muhanda by'uko ni ikibazo zose gushyiramo ingufu muzi ko ari ikigo gishinzwe igororamuco cyagiyeho ariko nanone hari ikindi tugomba gushyiramo ingufu ubukangurambaga ku babyeyi nanone byaba ngombwa hakazamo n'ibihano kuko ibihano byo biranateganyijwe kuko umuntu abyaye umwana ntamwitayeho agiye mu muhanda ntazi uko yaramutse ntazi uko yiriwe ntamuhaye ibyangombwa bimutunga byo kwiga mbese akamutererana. Ntekereza ko nabyo hari ubukangurambaga ariko harazamo hagombye no kuzamo mu by'ukuri no gukurikirana ku buryo umuryango ufite umwana wagiye mu muhanda ku buryo nabyo tugomba ngira ngo nacyo ni ikintu kigomba gukorwa kuko turakangurira ababyeyi imiryango ariko haracyarimo mu by'ukuri ikibazo ko no muhanda bagiye bagarukamo benshi barahari tubona ko kongera umubare w'ibigo bibakira ni kimwe ariko ntabwo ari cyo gisubizo ko tubibona twebwe ntabwo ari cyo gisubizo mu by'ukuri umwana agomba kurererwa mu muryango we. ngira ngo turaza kugenda dusanga ibitekerezo none twagira ngo tugende dukora ku myanzuro imwe tugenda tureba none ubwo batubwira bati iki ngiki cyakozwe hari umwanzuro wo kuvuga guhereza nyakubahwa presidente komisiyo muyobora n'ubundi kwiyongera imbaraga kugira ngo ibashe gukora n'ubundi mu bwigenge hakazamo n'izina n'ibindi bigo bya media council kugira ngo bibashe n'ubundi gukora mu bwisanzure n'ubundi itangazamakuru rikore kurigendeye ku bipimo n'ubundi mpuzamahanga bihari hanyuma hakabaho nanone rikore izi nzego zikore zigenga hanyuma zikore investigation cyangwa se ugucukumbura n'ubundi kudafite uruhande na rumwe kubogamiyeho. Ibi birebana no guha inzego hakabaho no guha urwego rw'umuvunyi n'ubundi imbaraga. Ibi birebana no guha inzego imbaraga byagiye bikorwaho iki bwana William niba atari byinshi kubifuza bitaza kugorana? Ntago akoze ntago ari byinshi umuntu yabihuza mu buryo bworoshye ariko mbanze no gushimira presidente ku ingingo zitandukanye z'akamaro agiye akomozaho ku bijyanye n'abana indishyi zikomoka ku cyaha byakorewe abana cyangwa se ku bandi ndaza kuza kubigaruka nyuma ariko mbanze nibande ku cyo waruvuze. Icya mbere nka Minisiteri y'Ubutabera ahantu dushyira imbaraga nyinshi kurusha iyo turimo kureba kuri aya masezerano mpuzamahanga ni kuri iyi myanzuro dukomora ku masezerano mpuzamahanga tuba twashyizeho umukono nk'igihugu
icya mbere ni ukureba ngo ese inzego za leta zose zifite aho zihuriye na ya myanzuro zaba ziyizi, kuko aho niho bihera. Iyo batabimenye cyangwa ngo babimenyere igihe, biba bivuze yuko bizakugora kumenya niba hari icyakozwe, cyangwa se kiramutse kitanakozwe bizakugora no kugira uwo tunga urutoki yuko atagikoze. Twe rero nka minisiteri, nubwo tuba dufite imyanzuro imwe itureba ubwacu natwe, ariko yose uko ingana ibitureba muri bwa buryo bwo kuvuga ngo nabura ibigo byose bya leta bifite aho bihuriye nabyo bibanze kuyimenya. Niyo mpamvu ngira ngo President yabikomojeho, tukimara kubona iyi myanzuro mu bihumbi 2015 mu kwa 11 mu mwaka ukurikira hakiri kare 2016 twashyizeho gahunda ngengabihe. Ndetse turanicara n'abafatanyabikorwa bose, ibigo bya leta, imiryango société civile, abaterankunga mu by'amajyambere n'ibindi. Turavuga tuti dore ngiyi imyanzuro 50, ese uyu nguyu urareba nde, uri urareba nde, uri urareba nde, hanyuma byazakorwa mu gihe kingana iki. Iyo action plan imaze kujyaho, tumaze kuyemeranya, nka Minisiteri y'Ubutabera ifata inshingano yo kwimenyesha ba bantu bose, bya bigo byose. Ntibyagarukiraho mu 2018 ejo bundi mu ntangiriro z'uno mwaka turongera turavuga tuti hamaze gucaho igihe, hamaze gucaho imyaka 2, reka twongere duhamagara abantu bya bigo byose, twongere duhure tuganire aho baba bageze. Ni nko kwibutsa, ni gukurikirana. Ibyo nabyo birongera bikagaruka kuri twebwe. Icyo gikorwa kiraba mu kwezi kwa 2. Haciye amezi 4 gusa, umunsi w'ejo washize turavuga ngo reka twongere duhure, twongere duhamagaza babandi. None duhamagaza gusa bya bigo bishinzwe gushyira mu bikorwa gusa ubwabyo, kugira ngo twongere tubibutse, twongere dukangurire, twongere tubabwire tuti nyamuneka hariho ibintu biri aha ngaha, hariho recommendation ziri aha ngaha zigomba gukorwa. Noneho nkuko wari uvuze uti kongerera imbaraga komisiyo y'uburenganzira bwa muntu n'izindi nzego, imbaraga ubundi zongererwa mu buryo bubiri bunini. Ubwa mbere ni uko hagomba kubaho amategeko cyangwa se politiki, legal framework, koko ihereza ububasha mu buryo buri theoretical, buhereza ububasha ibyo bigo. Ubundi bwa kabiri ni uku mu bikorwa, mu buryo buri pratique, kureka bya bigo koko ububasha byaherewe mu mategeko bukabikoresha gutyo. So urebeye kuri komisiyo y'uburenganzira bwa muntu, President arahari yazana nawe kunyunganira. Uyu munsi tuvuga itegeko riri mu nteko ishinga amategeko, n'ubundi rihe ububasha bundi komisiyo. Nubwo twebwe tubona yuko komisiyo n'ubundi kugeza uyu munsi imirimo yakoraga, nategeza ko yakoraga imirimo yayo mu buryo bw'ikigo cyigenga cyangwa se komisiyo yigenga y'igihugu nk'uko igomba gukora, kandi sintekereza yuko hariho imbogamizi nini yari yose yatumaga batabasha gukora. Ariko kwa kundi abantu bahora bajora amategeko, bajora za politiki ziriho zituma ibyo bintu basha gukora, niyo mpamvu uyu munsi itegeko rihari. Ariko uyu munsi komisiyo ifite ububasha bwo kuba yakora investigation cyangwa se ikurikirana mu bintu byose bijyanye no kubangamira uburenganzira bwa muntu. Uyu munsi komisiyo itanga raporo zayo, itegura raporo zayo, ikanazitanga ku nzego bireba mu buryo bwose bwisanzuye, nta kuboko kwa guverinoma kubigiyemo.
Bwana William nasaba tugerageze kuvunagura kuko dufite byinshi tuza kuvuga gito cyane kugira ngo impande zose tubashe kuzivuga kandi tubashe kuzigeraho kandi byose tugerageze kubinyuraguramo. Icyo kikagendana rero kikagendana n'urwego rw'umuvunyi kikagendana n'ibyo twavuga kuri Media High Council. Ibyo ngibyo n'ubundi bigendera amategeko. Itegeko warikomojeho rigenga itangazamakuru, wakomoje ku itegeko rya societe civile, imiryango y'amadini. Ayo mategeko yose tuvuga uyu munsi ari imishinga yayo ari mu nteko ishinga amategeko, ni amategeko arimo gukorwaho. So bivuga ngo nk'uko president yavuze bishobora kuba byari biteganyijwe mu mwaka wa 2017 wenda ntibigiyeho 2017 ariko no munsi 18 akaba ari amategeko ari aho arimo kwigwaho, kandi ibyo cyambere cyo bibanza birimo kugaragaza ubushake buhari bw'uko ibintu bigomba gukorwa. Ntago ari ikintu twashyize ku ruhande tuvuga ngo ntago kirimo kurebwaho. Birimo birebwaho mu buryo bwa hafi. Amanama amwe nagiye yakurikirana aho inzego zibireba cyane cyane nka RGB itumiza inama za societe civile, itumiza inama z'abanyamadini kugira ngo batange ibitekerezo muri aya mategeko. Iyo iba ari inzira y'ingenzi cyane kuko nanone ntago tuvuga ngo tuzishime kubona itegeko ryasohotse nirimara kugera hanze bavuga bati ese biriya birimo ni ibiki. Ni byiza yuko n'ababifitemo uruhare nabo rireba begiremo barijya mu ijambo. Rero aya mategeko yose wavuze arahari, arimo arakorwaho, kandi abafitemo inyungu nayo bireba ku munsi nabo bafite umwanya wo kuyatangaho ibitekerezo. Bwana Tsikusi muraza kudufasha bwo no kuvuga ngo ibyanze bikunze niba bashyizeho umwanzuro bavuze wenda urugero bavuze bati bahanozwe kondisiyo cyangwa se imibereho y'abantu bafunzwe muri gereza na za prison n'ahandi, ni ukuvuga ko n'ubundi baba babonye ko bitagenda. Dufate kuri iyo myanzuro, dufate kuri ibyo ngibyo twahoze tuvugaho ibirebana bwo mwe muraza kudufasha kubirebana n'uburenganzira bwo kwishyira hamwe byigeze kugaruka mu myaka yatambutse ubwo Marina Care yari hano, n'ubundi tuze turebe iyo miryango komisiyo y'uburenganzira bwa muntu za izi nzego zose zikora ku burenganzira bwa muntu n'ibya ikaso imiryango itari ya leta korera mu bwisanzure bakorera mu bwose bwakoreramo, namwe koko murareba mugahuza na UN ko bwari burimo akantu katagenda neza gatumye imiryango idakora neza, hanyuma biri kuvugururwa muri munsi byo murabona ko hari icyo birimo bigenda bihindura mu kwishyira hamwe. Niko bihagaze, niko bimeze. Murakoze ukombe ijambo. Muri rusange nagira icyo mbivugaho, ariko twebwe mu gukurikirana Stade H hari inzira twakurikiye tugenda tureba utuntu duto naje kubabwira ko mu mpaka yanza kubabwira ngo ndahita nkomerezaho. Gusa nk'uko nka komisiyo y'uburenganzira bwa muntu ikintu twagiye tubona nuko itagenda ifite ibiro bari hano ndabadusobanurira, ugasanga mbese bijyana n'ubushobozi nanone bwo kuba yagira ibiro koko bigenda bishobora kuba ifite za antene igenda ibaza gutya ariko ikagenda ikabura ibiro. Ibyo ni ibijyana na budget, ubu ni ikibazo cyazatekerezwaho. Ku byerekeye nk'uburenganzira bwo kuvuga ibitekerezo, intumwa ya minisitiri yatubwiye yuko amategeko ari mu nteko, ariko nanone cya kibazo nyine kiracyahari uko byari bisanzwe cyari cyagize, kuko nka kiriya cyaha cya diffamation gusebanya gihanishwa kuva ku mezi 6 kuzagera ku mwaka n'ihazabu iyo kuva kuri miliyoni kugera kuri miliyoni 5, kandi tuzi yuko habaho umuntu yagobye kugeraho uburenganzira bwo kwiregura niba bakagura umwanya muri cya kinyamakuru ukiregura. Icyo twakwifuza nuko iryo tegeko ryakwihuta, kuko abanyamakuru bariho, ingingo ihana irahari. Ukuvuga ngo nubwo twicaye aha ngaha umunyamakuru yahanwa cyangwa se wenda undi mu defenseur undi uharanira uburenganzira bwa muntu. Igihe gifite ijambo sinzi nawe nahita shyira no ku bindi nta kibazo. Ndabaha urugero, hari mu mwaka wa 2017 na 2018 hasohotse itegeko ritunganya bya transit center, aho bakusanyiriza abantu mbese bajyabona inzerezi n'abandi bose. Ni ibintu u Rwanda rwashyizeho
amategeko turayashima rwose turashima ko amategeko yagiyeho ariko nanone wagenda ukareba mu itegeko ukibaza uti ugasanga hatagaragaramo yuko bamenyesha mu gihe n'uburyo bamenyesha umuryango ko umuntu bamutwaye hato umuntu atagira ngo umuntu yazimiye nyamara wenda ngira ngo Ernest turaza no kugitsindagiraho umwotso kuko ni ikintu impande zitandukanye zitavuzeho rumwe. Human Rights Watch cahani kavuga ita abantu baraburirwa irengero, leta itirekareka ndetse ugasanga ntibiri kuvugwaho rumwe. Iki muraza kunyemera tugitsindagiraho umwotso ukabona ntabwo kugira ngo niba murabona iyo umuntu yabuze itungo bakavuga bati si yahene iri hehe yanka iri hehe mu minota ingaho ku muntu hangayika noneho iyi ari umuntu tuvuga umuntu arafashwe sisitemu ni yihe yo kugira ngo bamenyeshe umuryango wiwe. Ikindi umuntu tutabonye muri iryo tegeko hari komisiyo ivangura ariko muri iyo komisiyo ivangura ntabwo bisobanutse neza ko umuntu ajya imbere y'iyo komisiyo ndetse akaba yagira n'umuhagararira cyangwa se icyo bita umuntu ku uburenganzira bwo kwegura imbere y'iyo komisiyo. Kandi twabonye iyihe komisiyo ni komisiyo ivangura tuvuge ko abantu bashyize muri transit center hari komisiyo ivangura niba harimo abanyabyaha niba bagomba kujya hariya ariko ejo bundi twaramwe na bose twari urwego rw'intuzi bafite icyo bita screening tugira ko ari kimwe mu bintu bakora abana bakigira hariya abo basanze we mwirondoro bakareba inkomoko esara cyafite ibintu ngibyo bahoze babitubwira ejo bundi ko batubwiraga ahubwo icyareba ese birakorwa n'icyo abantu barakora n'abaturage bavugaga bati umuntu n'ubundi agera muri transit center kamaramo ukwezi amezi abiri yakagombye kumaramo igihe runaka kandi atagakoze iminsi 3. Ikindi twabonyemo nuko harimo ijambo indaya. Indaya rero ntabwo igisobanuro cy'indaya ntabwo nagisoma ngo akibonemo cyangwa se kubivuga bishimishije ku buryo uwo ari we wese yakwitwara indaya cyangwa icyo mazi bimeze gutyo ako nako kagombye gusobanuka. Ikindi kitarimo tutabonye hari ikintu principe yo mu mategeko iba ihame ry'amategeko ryitwa habeas corpus uvuga ngo ufite ubutegetsi ubona ko umuntu yaba arimo yakosheje wamufata ukaba wamufunga ukamushyira hanze. Ariko rero noneho akabazo karimo wowe noneho wabikoze niba wabikoze mu buryo butubahirije amategeko uzirengera kuba wabibazwa. Noneho rero tukatwibaza ese umuntu yafashe uwo ari we wese ngewe wowe uyu nguyu akamujyana muri iyo transit center abigambiriye ese azahanwa n'iki? Aho ngaho nta kuntu twabibonye. Mvuye kuri transit center twajya kuri Edelgard muri iki gihugu cyacu hari niba hagomba kuba hari imiryango 4 cyangwa 5 harimo Legal Aid Forum gafu batanga ubufasha mu kuburanira abantu n'abandi ndetse hariho n'urugaga rw'abavoka mu Rwanda. Noneho ikibazo twabonye nuko iyo miryango nk'imiryango nk'iyi usanga ireba mbese uwahohotewe noneho uwukurikiranweho kandi ukekwaho icyaha we ni ugukekwa kuko tumenya yuko umuntu igihe atarahamwa n'icyaha arumwe. Noneho ugasanga bagana kuri rugaga rw'abavoka mu Rwanda kugira ngo rubafashe. Aho rero naho hazasuzumwa niba urugaga rufite ubushobozi buhagije. Kubera iki iyo tugiye mu nkiko ukareba uko abantu bicaye ujya kubona ukabona nko ku bantu 20 baje kuburana hari bavoka 2 hari bavoka 3 kandi ibyaha birimo kuburanwa harimo n'ibyahanishwa igihano cya burundu. Aha rero umuntu yakwibaza ati se ni information n'ubufasha abantu basobanukiye n'ubwo bufasha ubwo ari bwo umuntu aracyatinyuka kugenda akajya imbere y'umucamanza akaburana icyaha yafungwa icyaha cya burundu yafunga imyaka 25
yajya gute adafite umwunganira. Aho rero ikigo kigomba gushyiraho ngira ngo ntaguciye mu ryo uvuga kugira umwunganizi ni uburenganzira bw'umuntu imbere y'amategeko. Aho ngaho rero ndibaza ntese byaba bituruka kuko utagira mikoro yo kwigondera umwavoka cyangwa se n'ubumenyi buke. Namwe muratubwira uko mwabibonye ibyo ari byo byose mugana n'abantu mushobora kugunga gatoki muti ikibazo kirapfira aha, ushobora gusanga ari amikoro make y'umuntu atabasha kwigondera umwavoka cyangwa se ari n'ubumenyi buke ku kamaro k'umwavoka imbere y'amategeko. Muraza kudufasha muvunagure kugira ngo tubibaguremo. Aho ngaho iyo urebye ikintu cya mbere cyo twavuga ko ari ubushobozi ko umwavoka amake umwavoka asaba ibihumbi 500 ku kibazo 500 amafaranga menshi ku miryango imwe n'imwe. Ariko kuko urugaga rw'abavoka narwo rubijyamo kakaba nuko hagombye kuba ikibazo cyo gusobanura neza uko gusobanurira abantu inzira bakagombye kunyuramo no kwishaka ingamba zahuza ubwo bufasha dufite nuko bwakongererwa nuko abantu bagira uburenganzira bw'abantu. Hanyuma bwana William hari icyo mushaka kongeraho mu magambo make? vuba wenda ku ntuza ku bintu agiye akomozaho mugenzi wacu byinshi ku kijyanye no guhana amagambo akoreshwa n'abanyamakuru. Avuze ko tugifite itegeko mu by'ukuri code penal twagendagaho guhera mu 2012 n'ubu tiracyahari. Ibyo ko n'ukuri, ariko nkuko nabivuze itegeko riri mu nteko kandi nkuko byagiye bitangazwa kenshi iki cyaha biri mu byaha byavuyemo. So bivuga ngo ni igihe kitarambiranye at least ahangaha tukazaba tuvuga ngo iki ngiki cyarakemutse. Kujyanye na transit center burya kuvuga ngo cyangwa ibigo binyurwamo igihe gitoya ntago wavuga itegeko ngo urikomoze nk'akantu gatoya, kuko itegeko burya niryo shingiro rya byose. Kuba turifite ryaragiyeho kandi twararisabwaga ni ikintu cyiza cyo kwishimira. Abafata abantu bakabanyuza muri izo transit centers ni inzego zizwi, ntabwo ari abantu batazwi, barazwi. Ni inzego za leta zizwi zigenewe gukora ako kazi. Harimo komite buriya ku karere, nabyo tugomba kubimenya, abantu bakabimenya neza, ishinzwe ibyo yakomeje byitwa ngo ni ukuvanga ya komite yita komite ya screening. Wenda twakabyita ngo ni ukurondora n'ubwo ijambo naryo bivuga kuntu. Hanyuma iyo screening ni komite mu by'ukuri y'abantu benshi, si umuntu umwe. Ariko natwe turavuga ngo tugomba gushyiramo imbaraga kugira ngo igikorwa kenshi gashoboka, kugira ngo birinde abantu kumaramo igihe kidakwiriye cyangwa umuntu utakwiye kuba arimo kuba yabamwo. Ibyo rero ntabwo twabiteye umugongo. Ubu ngubu tuvugana mu cyumweru gishize twari turi kumwe n'abantu bashinzwe maje ku rwego rw'uturere bagera hafi kugira ngo 15. Nubwo igikorwa kigenderera ko twari turimo kuvuga ngo mu bimwe bigomba kwitabwaho ko abantu bagize maje nabo bagize ya komite. Abo nibo twari twabashije kubona yuko n'abandi bazaza. Tuvuga ngo nimushyiremo imbaraga zo kujya muhozaho muri screening, mugere kuri ibi bigo kenshi gashoboka, murebe abantu bakwiri aho bagomba guta nyine byitwa izina nkuko bikore nkuko byitwa. Bikore ko ari ahantu ho kunyura agahe gatoya, ntibibe ahantu ho kumara igihe. So bivuga ngo ni ikintu kizwi kandi ikintu kirimo gukorwaho nkuko mbabwira mu minsi ingahe itambutse twaturimo kukivugaho kandi kirimo kirarebwaho cyane. Habeas corpus yakomojeho nandi agiye ngo nyivuge iryo hame turarifite muri code de procédure pénale irahari. Bivuge ngo ni ihame ry'ingenzi cyane twagiye dusabwa gushyiraho, ariko sina ngombwa yuko twarisabwa kuko natwe turabanya amategeko tuzi icyo rivuze. Bivuze ngo ryagiyeho kandi rifite akamaro k'ingenzi, kuko mu gihe ufashe umuntu ukaba afungiye ahantu ba nyirawe batamubona, bafite uburenganzira bwo gusaba yuko wa muntu
azanwa n'uwamufunze bakaza bakapiyaringa cyangwa bakaboneka mu rukiko imbere y'umucamanza. Ibyo rero bifite ikintu bivuze cyane, wenda biza no gusubiza muri bya bintu abantu bakunda kuvuga kenshi ngo abantu baburiwe irengero. Abantu baburiwe irengero kandi batanga n'ingero ahangaha tubyibuke nyakubahwa, kuko hari abavuga bati ukumva aje nko mu itangazamakuru avuze ati umuntu maze igihe mubuze, wabaza inzego wenda zibishinzwe bati uwo muntu rwose ntawe twebwe ntawe uri hano, hashira iminsi mike kumva wenda ukumva urwego runaka ravuze ruti wa muntu koko twari tukiri mu iperereza hari ibyo twari tumukurikiranyeho. Ibyo nabyo ni ikindi kintu cy'ingenzi, kuko ndashaka kuvuga yuko ubushake bwo gukemura utuntu tw'inzitizi twose duhari muri procedure y'iperereza n'ibindi burahari bwinshi, kuko nanone ibyo birangibutsa yuko kwa gatatu w'icyumweru gishize twari turi hamwe n'inzego Rwanda Investigation Bureau, National Public Prosecution, ubushinjacyaha, inzego za Minisiteri y'Ubutabera, turimo kuvuga ngo ni gute hashobora kubaho ikorana rya hafi na hafi, kuryongera kuko yahasanzwe, kongera ikorana rya hafi na hafi ry'inzego zose zishinzwe iperereza no gukurikirana ibyaha, kugira ngo ibyaha bijye bikurikiranwa mu gihe kigufiya kandi ibishoboka byose, cyangwa kenshi iperereza rijye riba akenshi abantu batarajya muri za kasho. Ni ukuvuga ngo imirimo myinshi y'iperereza ibe abantu batarajya muri kasho, bitume tunubahiriza ya minsi iteganywa y'umuntu yaba ari muri detention. Ni ukuvuga ngo nacyo ni ikintu kizwi, ni ikintu igihugu gishyizeho umutima, kandi ni ahantu harimo gushyirwa imbaraga nyinshi. Ntabwo narenga ntavuze ku kintu yakomejeho cyitwa legal aid, ubufasha mu mategeko. Ubufasha mu mategeko biri mu bintu bimwe Minisiteri y'Ubutabera n'izindi nzego zireba ubutabera, including abakomisiyo y'uburenganzira, bashyizemo imbaraga nyinshi. Uyu munsi tuvuga bibaze guhera mu 2015 kugeza mu kwa kabiri kuno mwaka, abantu bagera ku 38 muri gihugu bari bamaze guhabwa uburenganzira gufashwa mu mategeko. 38 ntabwo ari umubare mutoya. Ni ukuvuga ngo aba ni abantu batari bafite ububasha bwo kuba bakwishyura umwavoka ajya mu 500 twavugaga. Aba ni abantu bamwe na bamwe batabaga banazi ko n'ubwo burenganzira buhari, ahubwo yahanyura kuri maje nibutse yuko ari abakozi bo Minisiteri y'Ubutabera bakora ku turere batanga ubwunganizi n'ubufasha mu by'amategeko. Kandi icyo ngicyo cyumvikana none mu buryo bubiri, ntabwo ari ukuvuga ngo hafashwa gusa abamaze kugera imbere y'umucamanza, ahubwo imbaraga nyinshi zijya ngo ibibazo bikemuke hataranajya no mu nkiko, kuko mu nkiko biba byamaze gufata indi sura. Ni ukuvuga ngo muri 2018 harimo abageze imbere y'umucamanza, harimo abafashijwe benshi kugira ngo hirindwe ahubwo kujya mu mategeko, mu nkiko. Ibyo bitwara umwanya w'abaturage, bitwara amafaranga y'abaturage, rimwe na rimwe biba inzangano zidafite akamaro. Ariko iyo abantu bageze hariya ku karere cyangwa kuri icyiciro cya minisiteri cyangwa ku rwego rw'abavoka cyangwa muri Rwanda Forum wavuze, nubwo ntarishwa 100%, ariko ni imiryango igera muri 40. Bivuga ngo ntabwo ari umuntu umwe, imiryango myinshi. Bivuga ngo harimo ikigaragaza ibintu byinshi, harimo polisi irahari, politiki ijyanye n'ishyirwa mu bikorwa ry'iki ngiki, hakaniyongeraho n'itegeko ubu ngubu burimo gukorwa. Bivuga ngo ni ibintu byinshi biri aho ngaho birimo gukorwa. Ariko hari ikindi yavuze Ernest unyemereye gatoya kigendanye no mu nkiko, umubare muto w'abavoka ugereranyije nabo bagiye kunganira. Ngira ngo ndanabyibuka mu bihe byashize hari abantu wasangaga bafite wenda imanza zifite aho zihuriye, ugasanga itsinda ry'abantu nk'icumi bishyize hamwe bishyuye abavoka babiri. Aho ngaho byo biriya ntabwo mwaba mubibonamo wenda nk'ikibazo gisa naho cyabangamira ubutabera? Igitekerezo cyangwa idea nkuko yeza kwikomozaho ideal nuko umuntu akwiye kugira umwavoka we kandi ufite ububasha, ufite ubushobozi. Ntabwo ari ukuvuga ngo umuntu ukennye azajya abona umwavoka wenda twavuga ngo umutangizi, ukize abona uri senior. Nubwo bose bibuka ko abantu bararangije amategeko, ubundi bakagombye kuba bafite ubumenyi bumwe n'ubushobozi bumwe, ariko mu mwuga nk'uyu nguyu experience igira akamaro kenshi cyane. Niyo mpamvu iyo turimo kureba igikwiriye gukorwa, tuba tuvuga ngo wa muntu ufite ububasha buke, tukavuga ngo uri mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri nk'uko ibyiciro byacu bigaragaza, nawe agire access ku mwavoka kandi ahabwe serivisi rwose
imeze neza 100% ingana niya wa wundi wagiye ku rugaga akitoranyiriza uwashaka. Icyo nicyo twe dukora. Twabigizeho inama n'urugaga rw'abavoka, tunagaragaza hagaragajemo n'ibibazo bimwe na bimwe wenda nk'uko wamukomozagaho, rimwe abavoka barimo gukora serivisi ya pro bono cyangwa serivisi z'ubuntu, rimwe bagatinda kugera ku nkiko, hakabamo mbega pratique zitari nziza zimwe na zimwe. Ariko burya icy'ingenzi twebwe icyo tureba kuvuga ngo ntihakabe ikibazo kitagira gikurikirana, kitanagira impamvu yo gushakirwa umuti. Rero bivuga ngo utwo duto turatuzi, ariko turanadukurikirana dufite igitekerezo kuvuga ngo tugane aheza kurushaho ku butabera bw'abanyarwanda bose, yaba arafite ububasha bwinshi, yaba afite ububasha buke. Murakoze cyane. Ngira ngo turagenda tudoma ku tuntu duto twafatwa nk'ari duto, ariko n'ubundi ni tugari ku birebana n'uburenganzira bwa muntu. Muri iyi myanzuro harimo umwanzuro n'ubundi uvuga ko hagomba gushyirwaho byihuse n'ubundi ingamba zo kugira ngo hirindwe cyangwa se hanubahirizwe amasezerano mpuzamahanga ajyanye no kurwanya ibikorwa mbabaza mu torture. Ngira ngo abantu bajya babyumva ngo kwa Kabuga, nuhavuye akaza asa nuhavuma ati kwa Kabuga haragatsindwa, ugeze hano hanze urabyumva abantu barabivuga mu bice bitandukanye by'igihugu. Abantu barakubwira ati aho kujya transit center rwose ibe bazi nyine bavuga ko ari ibikorwa bikomeye cyane mbabaza mubiri. Mwatubwira bihagaze bite, hanyuma n'ubundi hakozwe iki? Ubwo wenda sinzi niba president muradufasha mutubwire, na societe civile barakurikiraho, ubwo nanone baraza gusaba kuvunagura aratanga opinion y'ukuntu akibona kugira ngo tubashe mu masogo mu munota umwe buri muntu. Mbere kujya kuri icyo reka vuye kujya komisiyo harimo akomojeho. Ubundi kuba komisiyo idafite ibiro mu turere mu gihugu ntabwo ari ikibazo, ntabwo ari imbogamizi kuri twebwe, kuko ubundi dufite abakomiseri barindwi bagera abakozi 54. Ni ukuvuga ngo abo bakozi hari abashinzwe gukurikirana ibibazo by'uburenganzira bwa muntu kuri tere, protection human rights protection officers. Abo ngabo ubundi tubikora desante kabiri mu kwezi. Ni ukuvuga ngo kimwe cya mbere cya gatatu tuba turi kuri tere, twakira ibibazo by'abaturage tukakurikirana ibyo twagerejweho. Ikindi nabyo twafashe ko kwakira ibibazo by'abaturage mu ruhame, ibyo tujya mu turere twose, nk'ubu kuva mu kwa kabiri mu kwa mbere n'ukwa kabiri twari mu turere 20, turagenda tukajya mu murenge, twahamagaye meya, polisi, inzego zose z'imirimo ziri aho ngaho, abayobozi bazo, tukaba tukigisha uburenganzira bwa muntu, noneho twakira ibibazo by'abaturage mu ruhame. Ibibazo byose turabyakira, za nzego niba ari meya, ikibazo kireba meya akagira icyo kivugaho, ikibazo kireba polisi, ikibazo kireba mbese buri rwego rukagira icyo kivugaho ku kibazo. Ibitabona bisubiza ako kanya turabyandika, noneho tukabisigira izo nzego, tugakora investigation ireba ko byakemutse. Niba ari kiri kurangiza urubanza, tusiga dutanze n'igihe, baduhaye n'igihe, twabwira ati turashaka mu kwezi kumwe ikibazo cyo kurangiza urubanza kiba cyarangiye. Niba ari ikibazo kijyanye n'umuntu hari ibibazo mu by'ukuri, ibibazo byose tubiha igihe n'ugomba kubikurikirana. Nanone ikindi ubwigenge, kuko komisiyo y'ubundi ni urwego rwigenga, itegeko ryaduhaye ububasha, dufite ububasha bw'ubugenzacyaha, dufite ububasha bwo gukurikirana ibibazo by'abaturage, dufite ububasha bwo gukora investigation, dufite ububasha bwo gusura prison, sitasiyo za polisi, nta rwego dusaba uruhushya. Dukora gahunda yacu ko tubiteganyije, tukajya muri prison. Ntabwo tuvuga ngo turaje oya, niba tugiye gusura prison tufata gahunda yacu tukajya muri prison, muri station. Ikindi dukora raporo inzego zibishinzwe. Ni ukuvuga ngo dukora raporo inteko ishinga amategeko nk'urwego rugenzura guverinoma. Bivuga ngo urwego rugenzura guverinoma ari inteko ishinga amategeko, iyo tuhaye raporo nayo icyo gihe ikoresha ukugenzura guverinoma. Niyo usanga abaminisitiri bamwe inteko bahamagara bakababwira ati hari ibyo byagaragajwe tubwire ingamba zihari. Nanone hari raporo zihariye ku bibazo nk'iyo y'amaprizo, dukora desante kabiri mu mwaka, ariko igihe cyose bibaye ngombwa. Nk'izo raporo zirahari, za sitasiyo za polisi nk'ubu dufite iyo tugiye gusohora ubu ngubu yarangiye, igomba gusohoka muri uku wa gatandatu, muri iyi minsi turayisohora. Hanyuma nk'iyo ngiyo igaragaza uko uhagaze mu maprizo, mu sitasiyo za polisi, za transit centers. Iyo rero igahabwa perezida wa repubulika, itegeko riteganywa, igahabwa premier ministre, igahabwa urukiko rw'ikirenga, inteko ishinga amategeko, ariko tweganiraho n'urwego bireba. Navuga rero ko mu by'ukuri ko tudafite ibintu ntabwo bibangamiye imikorere ya komisiyo. Kuri icyo mwari muvuze mu kanya
ngira ngo navugaga ibirebana ngira ngo turemeranya ko imyanzuro irimo hano ikubiyemo ibintu bitagenda neza twavugaga ku birebana n'ibikorwa mbabazamubiri muri iriya bigo n'ubundi abantu banyura mu by'igihe gitoya. Urakoze. Ngira ngo iki twavuga cya mbere ni uko ubundi hari amahame yerekeye uburyo bwo gufunga abantu, amahame y'uburenganzira y'umuryango w'abibumbye. Harimo icya mbere kumenyesha icyo ufungiye, kunganirwa, bishobotse waza uri kumwe no kunganira no mu rukiko ariko hose ni transit center. Transit center ntabwo ari ahantu bafungira mu by'ukuri, ni ahantu ho kunyuzwamo igihe gitoya, hakorwamo ibyo screening, hakarebwa abanyabyaha n'abatarabanyabyaha n'icyo bagomba gukorera mu bijyanye n'ubutabera. Hanyuma hakabaho kumenyesha umuryango ukamenya ko umuntu waho ari aho ngaho, hakabamo nanone kwandikwa mu gitabo ugomba kuba wanditse. Aho rero navuga ayo mahame niyo tugenzi iyo tugiye kureba bavuga ngo ariko uyu muntu waje aha ngaha umuryango waramenyeshejwe, ese yamenyeshejwe icyo ashinjwa, yamenyeshejwe se uburenganzira bwe. President ntabwo navugaga ibirebana n'ibikorwa mbabazamubiri torture birimo. ndibuka ubwo twari kumwe n'urwego rushinzwe iriya gahunda y'igororamuco bo twarababwiye tuti ibyo byose hashobora kuba hazamo n'igitsure gikabije mu buryo butazwi, nacyo gishobora kuganisha ku ibabazamubiri. Icya mbere nka komisiyo icyo twarakomanze ni twagiye itegeko n'icya mbere itegeko byari ngombwa kugira ngo byibuze bigire umurongo, kuko akarere gafite ikigo sibyo tukagira transit center yayo, twavuga ati byibuze hagiye umurongo uvuga ngo dore ibyo transit center igomba kuba yujuje. Ikindi ni ukuvuga ngo hajyeho urwego rukurikirana twamaze kujyaho muri rwego rwo gukumira abafite ibyo twavugaga gukumira. Ikindi haba kwigisha, twigisha ababoranye muri za station kandi kuri za transit centers. Navuga yuko ubundi twari twemeje kujya dusura kwa gatanu transit center muri wa gatanu tukanigisha, yenda duhereye ku zo mu mujyi ho dusura cyane. Haba harimo abantu b'ingeri zitandukanye, harimo abafata mu biyobyabwenge, harimo abafata yenda mu buzererezi, ariko nk'ibikorwa navuga ngo ibyo bikorwa bibabaza umubiri, navuga ko mu by'ukuri ntabwo ariyo gahunda ya leta, niyo kintu kiramaze kuvuga, kuko ntabwo umukozi babashyize aho ngaho babamizamo kugira ngo yakire abo bantu, abijonjora, abagomba kugenda nimba ari abanyabyaha bajye mu butabera bakurikiranwe, abagomba kugororwa bajye kugororwa. Mu by'ukuri n'ubikoze navuga yuko icyo gihe akurikiranwa ku giti cye, icyo navuga gusa icyo nagira harimo amakosa agenda akorwamo mu bihe byashize. Amakosa yagiye akorwamo n'ubwinshi bwabo, ibyo byaba ari ikibazo nuko abakuru bavanga n'abana, ibyo rero byarasobanutse kugira ngo abana bafite ahabo n'abantu bakura ahabo. Ibindi harimo abantu bagiye bakurikirana amakosa bakoze, ariko sinavuga ko kuvuga ngo hari torture ngo niwo muco cyangwa se n'ibyo hame, ntabwo ari ibyo navuga ko ari byo. Nimba byarakozwe n'umuntu wakubita nk'umuntu, ubundi ko torture ukutuma umuntu ngo bigende gute? Torture akenshi ni ukuvuga ngo kera ko bakoreshaga torture, ubundi kera mu binyejana by'imyaka yashize mu bihugu byinshi ku isi, buriya torture yakoreshwaga kugira ngo ubone wemere icyaha, cyangwa se ukurwemo amakuru runaka akenewe. Ariko muri transit center mu by'ukuri baba bafasha abantu mu kivuge, yego bakeneye kuvuga ngo abanyabyaha ni bande, abataranyabyaha ni bande, abajya mu ngororamuco nk'aba ni bande. Icyo gihe sinumva ukuntu bakora torture ubushake bagamije icyo gihe. Sinzi niba wenda twabyita torture. Ernest ngira ngo ntabwo ariko tubyita nibyo byanditse mu mwanzuro handitsemo torture. Wabyibaza umuntu bagamije iki? Aho naho tugomba kurata ngo transit center se ngo torture police station, ariko tubavuga ko amakosa adakorwa. Uyu twaba tuvuze ngo turabereje n'amajana, ariko none kubya torture kandi n'ikintu mvugaho, ubundi habaho amasezerano mpuzamahanga yerekeye kuboneka bicaye uruzo cyangwa se bya kinyamaswa, niko babyita, niko bafite ayo masezerano. Habaho amasezerano y'inyongera avuga yuko buri gihugu gishyiraho urwego rukurikirana cyangwa se rugamije gukumira ibibazo bijyanye
n'ibikorwa bya kinyamaswa cyangwa se bitesha umuntu agaciro nabyo bita torture. Urwo rwego rero muri niyo mpamvu itegeko rya komisiyo ryavuguruwe. Komisiyo igiye kongererwa ububasha n'inshingano zo gukurikirana no gukumira ibyo bikorwa, ariko noneho ntabwo ari muri za transit center muri za police station. Ni ukuvuga ngo no mu bigo by'abageze mu zabukuru, no mu bigo by'abafite ubumuga, mu bigo by'abantu barwaye indwara zo mu mutwe, kuko tuba mu by'ukuri ikintu kigali ibikorwa bibaza umubiri hari ibikorwa bibaza umubiri mu mutwe, gutukwa, guhozwa ku nkeke, hari gukubitwa, iyo hari torture twumva physique ariko kugenda torture morale, guhozwa ku nkeke, gukubitwa, gufatwa nabi, ibyo nabyo birasimiye ku bikorwa bibaza umubiri cyangwa se bitesha umuntu agaciro. Navuga ko icyo rero impamvu umwanzuro washyizweho kugira ngo igihugu cyashyize ibikorwa amasezerano gishyire mu rwego iyo mekanizme bita mekanizme de prévention. Yego, ubwo turakomeza kugenda dusangira ibitekerezo. Wenda Jules, tugeze no ku musozo, sinzi akabazo wenda kaza gusa n'akaganisha ku musozo twareba amasezerano mpuzamahanga yose arebana n'uburenganzira bwa muntu u Rwanda rwagakwiye kuba rusinya, wenda societe civile bikavuga itayangaya mu Rwanda yakabaye hari na komisiyo mukarema kavuga muti aya masezerano mpuzamahanga arengera uburenganzira bwa muntu yagakwiye kuba hari. Iyo murebye mu buntu u Rwanda rwarayashyizeho umukono yose ku buryo uburenganzira bwa muntu burinzwe mu Rwanda, akenewe yose mu Rwanda muri context y'u Rwanda. Murakoze kumpa ijambo. Hari mu rwego rw'amahanga hari amasezerano 9 mu rwego ONU umuryango mpuzamahanga. Hari amasezerano 9 bavuga bati aya nishingiro. Yego, ni ukuvuga ngo niba koko kugira ngo ihame ry'uburenganzira bwa muntu kuko rizajyayo ni 9. Yego, ayo masezerano icyundi yakwishimira mu gihugu cyacu kiri mu bihugu byasinye amasezerano menshi. Gukora muri ayo 9 hasinya zizamini abasinya 2 abasinya 3, ariko icyo umuntu yavuga nuko igihugu cyacu cyatera agatambwe menshi cyatera agatambwe cyasinye 8 ku 9 cyatera agatambwe kigasinya amasezerano yerekeye kurinda abantu izimira ry'abantu. Yego, iyo umuntu arebye mu mategeko yo mu Rwanda akareba dore muri iyi minsi bamaze mu Rwanda yavuze gushyiraho desk ni ibiro nubwo bitari byamenyekana ku bantu bose kandi yari biri ngombwa. Umuntu yabazaho wazimiye n'ibiki byose, ukareba amategeko yo mu Rwanda, ukareba na bira bya torture twavugaga wenda nubwo bitaganisha aho ngaho cyane bya torture, yicarubozo rirabujijwe mu mategeko, twasinya amasezerano mpuzamahanga n'ibindi byose. Ugasanga rero nta twebwe nk'abanyamategeko iyo turi kureba kandi tukareba no mu gihugu cyacu ko ugasanga nta mpamvu n'imwe ihari. Ndumva rero iyo ntambwe yagombye guterwa iryo zimira ry'abantu. Reka mbanze nibarize societe civile mu masegonda make rwose. Uravuze uti izimira, uwo mwanzuro wakagombye gusinywa, ayo masezerano, iryo sezerano ryakagombye gusinywa. Ese haba hari ibimenyetso ubona bishobora gutuma koko wumva leta yabirimo yakashyizeho ako kantu? Impamvu aho mpera nuko u Rwanda rwari rwabyiyemeje mu isuzuma ryo mu 2011, kandi nanone no muri iyi myanzuro n'umwe mu myanzuro rwemeye. Noneho muri 2015 ibihugu bimwe bibonye u Rwanda noneho rutarashyize umukono kuri ayo masezerano, nibwo bwongeye kubyibutsa mu bundi buryo bundi, ariko byongera biributswa. Ubwo rero ni ikintu cyashobokaga ubwo u Rwanda rwari rwabyiyemeje muri 2011, kandi n'ubu ngubu iyo urebye ibintu bikorwa byinshi mu gihugu cyacu cyo kurengera uburenganzira bwa muntu usanga ako gatambwe nako kakorwa. Yego, tuze ku ruhande rwa Ministre Bwana William, no kuvuga ngo ubona umwe mu myanzuro 50 ubundi u Rwanda rwiyemeje kuzashyira mu bikorwa, kubera iki uyu munsi amasezerano atarasiba biraterwa n'iki? Murakoze. Koko ayo masezerano ntabwo u Rwanda rwayashyiraho umukono, ni rimwe mu yandi muri ayo ngayo 9 yakomojeho mugenzi wanjye.
ariko ndagira ngo akenshi iyo turebye amasezerano twasinye abantu babona hariho isinya nyine tuyakurikiza ariko ntibamenye akazi kaba karabanjirije ibyasinywa yego ni ukuvuga ngo kugira ngo gusinya amasezerano nabiringanye nuko waba uri umuryango witeguye kubyara umwana bivuga ngo hariho ibikorwa byinshi cyane ugomba gukora witegura wa mwana n'amasezerano nawe ni nk'uko hariho ibyo igihugu kigomba gukora cyane cyane igihugu nk'u Rwanda kiba gishaka cyangwa tuba tugerageza iteka byose kugira ngo ibintu bigombe nyine umuntu akora ibyo yiyemeje nta mpamvu n'imwe yo kuvuga ngo turihuse yo gusinya amasezerano mu gihe ibibanza prerequisite ibibanziriza ya masezerano tutabifite cyangwa bitari byuzura neza kuri satisfaction y'igihugu bivuga ngo amasezerano enforced disappearance nkuko ngira ngo nicyo avuga byo kubura kw'abantu mekanizme zigomba kubaho zo kuyasinya binibuka ariko ntaza kukarengaho yego ntabwo ubundi gusinya amasezerano ari itegeko cyangwa agahato ku gihugu yego ni ububasha buri souverain ku gihugu wakavuga ngo twebwe tubonye ko igihe kigeze cyo gusinya so bivuga ngo niba tuvuga ngo aya masezerano tugomba kubanza tukanareba ni ibihe bibura bituma koko nidusinya ya masezerano bizaza kuzura mu byo dufite habanza icyo twakabaye twita ngo ni legal audit tukareba amategeko yacu yose tukareba muri politike zihari tukanareba mu bikorwa icyo kintu bakunda kukibagirwa cyane pratique ibyo byose twamaze kurebamo ibibura loopholes cyangwa se ibyuho tukavuga ngo ya masezerano agiye kuza aza kuza kintu cyuho ntabwo ubanza ngo usinye amasezerano ngo nurangiza ubone kujya kugenzura ibyawe cyane yuko mwibuka amasezerano mpuzamahanga afite umwanya amategeko yacu ubu ngubu asigaza ku mwanya wa 3 aza nyuma ya constitution n'amategeko ngenga bikanongeraho ariko ko mwibuka dufite itegeko ingingo mu itegeko nshinga ryacu ivuga yuko hagomba kubanza gusuzuma amategeko y'igihugu imbere mu gihugu niba harimo yose yabavuguruzanya nari ya masezerano mpuzamahanga mukabanza mukavugurura yuwanyu kugira ngo ejo bitazaza kuzana conflict yego bivuga ngo ikintu navuga kuri ibi ngibi nuko priorite ku gihugu ni ukureba ibyaba bibura kugira ngo amasezerano azaza kubyuzuza ntabwo priorite ari ukuyashyiraho umukono tutarabanza kureba ibyo nanibutse yuko muri UPR principe abantu bajye batamenya mu kenshi nuko niyo wafashe ariya recommendation 50 nk'izo twafashe rero bundi nubari mu kwezi kwa kabiri tariki 25 kugeza 28 twaturi muri Uganda na chief UPR umuyobozi mukuru ushinzwe UPR i Geneva twarebaga ngo ni gute nanone muri procedure za reporting zivugurura ibihugu bigomba kuzajya binatekereza muri ya myanzuro yose bafashe bakarebamwo ibiri prioritaire icyo ngicyo abantu benshi ntabwo bakimenye uvuga ngo dushobora gufata 50 ariko twagera hano Kigali tukicara twavuga ngo ikintu kijyanye n'ihohoterwa ry'abana ni ikintu gikomeye abantu batabona indishyi zikomoka ku cyaha ni ikintu gikomeye ugasanga bya bintu tubigurupye muri priorite wenda enye yego izo ngizo tukazishyiraho umutima n'ibitekerezo n'ibikorwa muri gihe cyacu cy'imyaka 4 n'igice kuruto kuvuga ngo twicare tumeze nk'aho raporo dutegura ikaba imeze nk'aho ari nk'umwana w'umunyeshuri ukoze ikizamini akajya gutanga urupapuro rw'ikizamini ugategereza ukuntu bazagukosora n'ibizavamo ntabwo ari uko nguko ku bwanyu noneho muravuga ko igihe cyo gutera iriya ntambwe kitaragera kuko bitaraba priorite intambwe irimo ni ukuvuga ngo ubu ngubu procedure ihari niyo kureba no gusuzuma nakahe karusho aya masezerano aje kuza ashyiraho
ushingiye ku byo dufite uyu munsi. Urakoze, ngira ngo tugeze no ku musozi w'ikiganiro Jules, ni ibintu nibyo ni birebire cyane ku buryo kubimarayo byagorana. Bishoboka inzego turi hamwe tuzagifata byibuze umwanzuro umwe cyangwa ibiri cyangwa itatu, tuze tuwuganireho tuvuge tuti ibintu bivuye ahangaha bigeze ahangaha. Gusa icyo nemera cyo babivuze, hari ibyagiye bikorwa kongera n'ubundi, hari biriya bavuze ibijyanye no gukura diffamation cyangwa se gusebanya mu gitabo cy'amategeko, kandi ibyo byarakozwe, abanyamakuru bitanze ibitekerezo mu buryo bwo guhana ubundi itangazamakuru bwisanzure n'abantu gutanga ibitekerezo. Ngira ngo byinshi byagarutsweho ibirebana na cyakindi cyakunze kugarukwa n'ubundi mu birebana n'uburenganzira mu kwishyira hamwe, ibyo nabyo babivuze, amategeko arahari mu nzira, ku buryo n'ubundi wanagira ngo tunasoza Jules niyo batubwiye bati ejo bundi nitujye Geneve tuzaba tuvuga tuti byibuze haraza kuba kugeranya bwana William burihangana ku buryo muvuga muti buri wese komisiyo iravuga ati ni kuri 22 ku buryo mwatubwira muti byibuze nka 70 cyangwa 60 by'ibyo twiyemeje tuzaba tumaze kubikora. Haraza kuba kugeranya mu minota mike cyangwa amasegonda hanyuma dusoze. Okay, nanjye nuko ibyo twiyemeje aho dukeneye kuvuga ngo mu 2020 mu kwezi kwa 11 nitugaruka muri yasuzuma tuzaba twarakoze cyangwa twarashyize mu myanzuro yose uko twayitekereje hashingiye ku priorities z'igihugu. Urakoze Madame Presidente. Urakoze, mbere ko dusoza ikintu ushaka ko gatoya ku bijyanye na transit centers na station za polisi, nuko komisiyo irahugura, bahugura abagenzacyaha, dogora n'abatipisizi bo mu gihugu hose, turacyakomeza guhugura. Ariko icyo navuga ni ikintu nuko cyambere ugiye muri transit center agomba kumenyeshwa icyo mpamvu arimo, ikibazo muri station ya polisi agomba kumenya kuba yanditse mu gitabo bandikamo, agomba kuba umuryango we umenyeshejwe aho ari, kugira ngo hatabaho cya kibazo ngo umuntu yabuze, kumenyeshwa umuryango we. Nanone icyo rero twabona ni ukubahiriza amategeko agenga ibijyanye n'ifunga n'ifungura. Ikindi nanone kumenyesha uburenganzira bw'uregwa, nimba agomba kubaza akabazo n'umwavoka, ataba amubonye akaba aretse kubaza kugeza yagira abone umwavoka. Nanone abakora amakosa nabivuze muri raporo yacu tugaragaza niba umuntu twasanze hari umuntu ushobora kurinda umuntu cyangwa se wamukubise, icyo gihe tumuha inzego zibishinzwe. Niba ari umupolisi, icyo gihe muri raporo yacu dutanga umupolisi turamugaragaza amazina n'icyo yakoze, uburyo dukurikirana ko yanahanwe. Niho mvuga ko birumvikana ntabwo yatari, ariko n'ibyo bibazo byose ngira ngo nibyo turabiripotinga. Niba ari umuntu twasanze yahohoteye umuntu ufunze, icyo gihe tubwira urwego rushinzwe kurya hano. Nanone ku bijyanye n'imyanzuro rero navuga ko nubwo tugakomeza aho ngaho si uko ibi bitakozwe, ikindi twari ngo tugarukeho hari ibyatangiye nk'uko nabivuze. Ni ukuvuga ngo hari amategeko ageze nko mu cya kabiri, nk'ubu tuzongera dukore evaluation yindi hagati n'igenzura dukoze igice kimwe, nihashira uyu mwaka nushira turangira turebe ya mategeko yavanguriye mu nteko ageze ise yarakozwe yashyizweho ibyagomba kuba byabigeze hehe. Noneho zongera tukavuga ngo dore ntango dore bisigaye guverinoma yagombye gushyiramo ingufu. Turumva rero ubundi ko ari imyanzuro yemewe yagombye kuba 100% mu 2020, kuko igihugu kiba cyemeye imyanzuro kiba kigomba kwishyira mu bikorwa. Twe ku bwacu nka komisiyo icyifuzo cyacu nuko nk'uko guverinoma yabyemeye 100% b'imyanzuro yaba yashyizwe mu bikorwa, kandi tuzakomeza gufasha cyane cyane tugenzura uko bishyirwa mu bikorwa, dutanga n'inama cyane cyane ku mategeko agomba kujyaho, kuko agomba no guhana amasezerano mpuzamahanga za standard zemewe mu bihugu byose byo ku isi. Bwana Tikusi, magambo make cyane tugasoza, twari iminota y'abandi. Icyo navuga ni uko hari ibyo ntarigeze mvugaho byashyizwe mu bikorwa, kuko bari bahari abahagarariye inzego bari hano, ariko ni uko natwe hari imyanzuro twagiye tubona rwose si ukubabeshya, twenda dushyiraho iki cyarakozwe ntabwo byari ngombwa ko tubivugira aha ngaha. Nk'uko natangiye mbivuga hari byinshi birimo gukorwa. Natwe niyo tugitangira twatangiye mu kwezi kwa 12 mu kwezi kwa 12 k'uyu mwaka wa 2018, turizera ko tuzahabwa
akanya keza nk'aka ngaka kuri Isango Star noneho tukagira icyo tubabwira kirambuye kuri umwanya wo uzaboneka kubera ko n'ubundi gushyirwa mu bikorwa by'iyi myanzuro birareba impande zose harimo n'itangazamakuru kama societe civile hakabamo leta hakabamo n'abaturage ngira ngo umwanya wo tuzabyanze bikunze tuzabishaka ko nibigamije iterambere y'abaturage cyane cyane uburenganzira bwa muntu jire tugeze ku musozo ngira ngo turashimira abo twabanye bose badukurikiye hari ibyo bakuyemo ntabwo umwanya wo gutanga ibitekerezo ku baturage babonetse baratwihanganira gusa ndizera ko ntashidikanya ko hari ibyo bakuyemo reka dushimira abo twari hamwe ku ruhande rumwe iruhande rwanjye twari hamwe na Ndengeyinka William ni intumwa leta ishinzwe byo gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano mpuzamahanga u Rwanda rwashyizeho umukono muri Minisiteri y'Ubutabera bw'igihugu Bwana William turabashimiye kubwo kuba mwitabira ubutumire bwacu no gutanga ibisobanuro by'aho leta igeze n'ubundi ishyira mu bikorwa imyanzuro mwakoze cyane kudutumira no kuduha umwanya urakoze cyane hagati twari hamwe na Madame Nirere Madeleine ni presidente wa komisiyo y'uburenganzira bwa muntu nyakubahwa presidente namwe mwakoze cyane kubwo kwitabira ubutumire bwacu n'ibisobanuro mutanze mwakoze cyane Isango Star nakoze cyane ku rundi ruhande twari hamwe n'ubundi na Nyamunanage Atticus ni umujyanama akaba n'umunyamategeko wa Strade Hashingini sendika abakozi baharanira uburenganzira bwa muntu Atticus namwe mwakoze cyane ku bw'umusanzu wanyu muri uru rugendo n'ubundi igihugu kirimo murakoze kuba mwaduhaye umwanya ngira ngo twe turasoje twari iminota y'abandi bihagije Jire nadwe wakoze cyane kuba twafatanyije ikiganiro ngira ngo ikiganiro biravuga tuzasubira ku munsi w'ejo ku masaha nk'aya ngaya mugire umunsi mwiza.